akaguma niyo tempo ntuje kontreta ugenje na bugenje karigombe ndi nyaryenge ubwo mukanyurambaza n'impamvu nta byo byabwenje nkwa ninjiye muri iyi game nyishyizeho umutima ngerageza kugendera kuri nzira z'umwijima niwumva iyi ndirimbo wibuke ko nanjye nk'igihembo kuko iri kamba rya karigombe niryo nakuye muri ibi birombe mana undenze iki gikombe cy'abanzi banje bambona mifeza mena uyu munsi rero turi kumwe na karigombe cyangwa se city true karigombe tugwaye ikazi karigombe murakoze cyane Hanyuma akakanya nk'umuntu ushaka guhita amenya ibyihugiyemo muri kino gihe yavuga ko karigombe ari mu bikorwa ki ise hari abantu benshi babibaza bati hari umuhanzi bamaze wenda adafite wenda ibihangano hanze ise ni biki muri rusange biri kuvuga kuri city true karigombe Murakoze cyane nari maze iminsi ndi gusohora EP yanjye yitwa Mba ndi mu kazi peti akaba ari EP nasohoye mu buryo wenda butandukanye nubwo abandi njya mbona basohoramo EP nanze gufata indirimbo zose ngo mpite nzirunda kuri YouTube cyangwa izindi platforms zose dukoresha z'umuziki ngenda nsohora imwe imwe mpera kuri Mba ndi mu kazi peti nkurikizaho intro rero nari ngeze kuri Nderuye nakoranye na mugenzi wanjye witwa MK Gisonga nibyo bikorwa nari mpugiyemo ariko nyuma y'iyi EP kuko nasohoye indirimbo yari iriho ya nyuma nakiti ya nyuma kuri iyo EP ubundi gukora album yanjye ya mbere izaba iriho indirimbo zindi zose bagiye bakunda mbere yuko nkora iyi EP ariho rudashoboka imenyerezo na Safi Madiba za Sandra navuga ko wari we karigombe bwo muri iki gihe Wenda twinjira gatoya muri kuri EP uvuze ko uri gukoraho cyangwa se iri no hanze abanyarwanda bayakiriye bate feedback akakanye bihagaze bite ese rap yawe nubundi ifite ukuntu igenda bitandukanye na rap wenda zigezweho muri kino gihe navuga ngo ziri gucurangwa cyane zishingiye ku bintu by'amatrap n'ibiki urabona abanyarwanda bo bari kuyakira gute ese uri kubona ko iri kuba ku rwego rwiza ko rya competence rap zimaze kumenyerwa Rwanda. Urakoze cyane EP yanjye yari iriho navuga guterana yari iriho indyo zose kuko iyo ndirimbo yitirwe EP yanjye twa mba ndi mu kazi peti ni drill nakoze hanyuma intro yari hip hop nyine iri new school ni Nderuye nayo ni hip hop new school rero byari biriho byose hanyuma icyo warombaje cy'ukuntu yakiriwe neza kubera ko mu mahashtag wenda y'abafana banjye usanga yaba ari umuntu wishimiye akubwira muri rya jambo yasigaranyemo harabanyandikira kuri IG ngo wepeti cyangwa se ngo niwe muraperi w'umuziki ngo kunyundo ngo wa mbere kubera ikintu tunagiye njonyekamo muri intro yakiriwe neza muri rusange ndashimira Imana n'abanyarwanda bagerageje kunyereka ko byabagezeho izo ni indirimbo zizaba ziriho za kera cyangwa se hari n'izindi nshyashya wenda zizajyaho kuri album bihagaze bite ku bijyanye kuko waruvuze ngo bazabonaho za ndirimbo wenda za kera wari waragiye ukora urakoze cyane hazaba hariho izindi ndirimbo zitarajya hanze ariko nzagenda nsohora gake gake nk'iyitwa hamba muri roho izaba iriyo kuri album hari izindi nke fite ntarashyira hanze harimo amakorabo yandi nk'abiri nzakurikizaho n'izindi zanjye ziri single zitarajya hanze hanyuma se karigombe ngira ngo tugarutse kuri iki wavuze ngo cyuko uri umwe mu baraperi bake yabashoboye no kwiga umuziki ku nyundo ufite navuga ngo ni experience usibye no kuba waragiye ugaragara ku ma stages akomeye performinga ariko nanone harimo no kuba umuziki waragiye urawiga ntabwo ari ukubikora gusa juste nk'umuntu ukora umuziki waranabyize ibi bintu iyo bihuye byombi biba bihagaze bite igihangano kivuye kuba umuntu yaragiye kwiga ikintu akaba gifitiye impamyabumenyi niba navuga ko ari impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi no kuba asanzwe afite niyo mpano byose bigahurira hamwe bibyara iki kuri karigombe se city true karigombe byose amazina aremewe wabisobanuraho iki kuri ibyo ngibyo urakoze cyane ibintu bijyanye n'umuziki ni ikintu kinini cyane mu rwego rw'imyumvire kuko bisumba talent y'umuntu kuko kugira ngo ujye urabize n'ubundi bakora amarushanwa nuko ujyayo nibura babona ko ufite iyo talent ahubwo wenda nk'ahantu biba bitandukaniye ni uburyo nge nifuzaga kumenya
ururimi rw'umuziki kuvuge niba nje nshaka kugira producer kuko nshaka iki kintu nkamenya izina nkivugamo niba turi muri performance kuri stage nkavuga icyo kintu nshaka mu izina ryacyo atari kuvuga ngo ndashaka ka kantu ikindi ni uburyo bwo kwagura umuziki ndi umuntu ushobora kwigisha abagenzi banje umuziki kandi mu buryo bwa hip hop cyangwa mu buryo bundi busanzwe bw'imicurangire kuko mvuze ngo amana na rapa nkamwereka kuko hip hop buriya iyo ugiye kureba ni rhythm and poetry so njyewe nshobora gusobanurira umuntu cyangwa gufasha umuntu ndeba niba ari poetry akeneye cyangwa ari rhythm noneho nkamwereka ahantu bihurira ibyo bintu mu buryo bw'umuziki ya navuga ko uwari wo mwihariko utahita ubona kurekara ariko uri behind kandi nge nishimira ko ari nk'impamba mfite tugarutse kuri icyo nyine cy'amazina iyo yose arakoreshwa ni City True Karigombe hari igihe abantu bavuga Karigombe gusa bihagaze gute yose uremerewe kuyakoresha kuko nayanje ariko nasangaga City True Karigombe hari abantu bigora ugasanga yagiye kwandika wenda yandika City y'umujyi na True wenda nayo agakora andi mabara ariko Karigombe nkabona byoroshye kuba umuntu byamworohera kuko wasangaga City True bivugwa n'abantu b'abasirimu gusa kandi njye nkorera abantu bose muri rusange ya rero nkaba numva nshaka gupushinga cyane Karigombe kurusha City True ariko nuvuze City True ntago abacinga amabere kuko yose n'amazina yanjye hanyuma wenda tugenda tugana ku musozo wa interview turi kugirana ndagira ngo noneho utubwire ku bijyanye n'ahantu wowe wibona nko mu myaka nk'itatu iri imbere inese cyangwa itanu Karigombe azaba yifuza kuzaba ari ku ruhe rwego cyane cyane mu bihangano bye binagendeye kuba warafashe n'igihe ukajya kwiga umuziki nuko wumva ko ushaka gukora by'igihe runaka mu myaka itanu iri imbere urumva nk'ibikorwa wowe wifuza kuza wageze wari nk'ibi Karigombe urakoze cyane ibintu nifuza ndi kubaka no kuvuga ngo nabanje gutinya guhera kuri album nk'umuntu wirwanaho nta management wenda ndayabona ariko nahere kuri EP kugira ngo menye uburyo ngomba kubaka noneho mpereye kuri EP album nayubaka gute kandi biratanga icyizere so nk'umuntu rero uri gukora ndashaka gukora cyane nkakora kuri album yanjye ya mbere nkareba icyo bitanga ndashaka kubanza kwiyubaka mu buryo bw'ibihangano n'uburyo bwo kuba ibyo bintu byagera ku bantu binyorohe ku buryo njye kintu mbona ncuruzi ntago ari ukuvuga ngo uyu munsi ngo igihugu cyose ngo kiramenye ngo ijoro rimwe cyangwa ukwezi kumwe njye ndi umuntu urimo kubaka ku buryo ibi bintu uzajya ufata indirimbo nakoze mbere urudashoboka ukayigereranya n'umunyerezo ukayigereranya na hamba muri roho ukayigereranya n'izindi mba ndi mu kazi peti bitewe n'uko nagiye nubaka nkora mba numva izina ryanjye ry'umuziki naryubaka nk'uko umwana avuka agakambakamba akagira ntago ndi umuntu wumva nahita mfatiye ibintu ako kanya ndakeka ko nibigenda uko mbyifuza Imana ikamfasha uko mbitekereza ndakeka nko mu myaka ibiri Karigombe amaze kugira nka album ebyiri aho ngaho noneho nshobora kuzajya nicazo nk'umuntu nkamubwira nti ariko urabize nakoze ibi ngibi n'ibi ariko ikintu mbura ni iki ngiki noneho muri iyi myaka target wenda mfite ni uko njyewe nawe dukoze ibi twagera kuri ibi ngibi ubu niwe Karigombe uri kubaka uyu munsi